Garnacho arasinya amasezerano kugera mu 2032 muri ekipe ya Chelsea. Uyu munya Argentine kuri wa gatanu nibwo akora ibizamini by'ubuzima muri ekipe ya Chelsea, ubundi akahita yishyirira umukono ku masezerano. Nekereza ko Sami ni inyongera nziza kuri Chelsea, ni igihombo kuri Manchester United. Urabibona mu yishusho Manchester home yari agafoto mbonye mu kanya ka Kobe Maino, Garnacho na Hoyland. Hariya batsindagiye ikipe bicara bo Cristiano Ronaldo ni West Ham akubita racket kuko basubizaga Mohamed Kudus niba Everton ni West Ham akora Everton yakubise ya racket. Kariya gafoto ndibuka amagambo yagakurikiye muri Monday Night Football. Abantu bose bavuga ngo urabona ngo Manchester United ikizere cya Manchester yagarutse, ibintu byose hazaza ha Manchester biri ku murongo, equipe ni gutya yubatswe, class 92, abantu bose basubiza inyuma ngo ni gutyo bagigize baje nabandi. Nyuma y'amezi 18 nta numwe umutoza ashaka cyane. Ibyo birakwereka igihombo Manchester United ifite. Wabo niyo Seroni Kroos y10%. Ariko uzi ko nk'ubugari naco ashaka kujya nko kwa Chelsea agakubita y'umwaka umwe agahita agurishwa nko muri raye miliyoni 100. Cyangwa akagira igico nk'icyakore Parma kandi yaravuye muri Man City atari umuntu ufite iki. Agahita agurishwa akayabo. Bakaguye miliyoni 10 zikakufasha iki? Ko na Patrick Dorgu uvuye muri Lecce yazirengeje. Bivuze ngo Manchester United ibyitwa ko yagakwiriye kuba yubaka biragora. Nubona umuntu ageze hajya gukora icyo bita kokesha imyaka. Kokesha byakora bizi nepo. Kokesha imyaka. Hari ukuntu ugenda ukabwira umuntu wakennye. Kabati ngo tujyane mu rutoki ziransino nazireba. Tinazireba. Turabona se ko mu minsi miki yazira bazatangiye kuzana ibitoki. Babyita gute mu Kinyarwanda hari? Kwakora insina nyine bayazanye igitoki ukakigurisha kitarakomera. Ukabati nta kibazo mpera make wowe uzisarurira. Urumva icyo kintu abitwa ko bagakwiriye kubasoka muri Manchester ntibafite isoko ntibagenda. Birababaje cyane kuba ushobora kuba ufite ba Casemiro ba Maguire n'abandi ubona ko nta musaruro ufatika bari kuguha ukaba uri kugurisha abana, kandi ni itegeko Manchester United izasubira ku isoko kujya gushaka abameze nka bagari naco, kandi biragoye ko izababona uko iminsi ishirani ko bari guhenda. Nese Chelsea yagize ngo nubwo wenda nta kibazo ifite mu ntozi igiye gushaka ngo Moya yamugura ngana Moya baguca muri 60 kuzamura. Izindi kipe zose ziri kurwanira no kubika abana wowe uri kubagurisha, kandi nturi kwitwara neza mu minsi izaza. Manchester United PSR ngiye ngo imyaka 2 Manchester kwitwara neza, PSR izaza muri Manchester United ibabwire ngo ko mumaze iminsi muri gushora amafaranga ku isoko ko muguze ba Benjamin Sesko na bande na ba Brian Mbemo bimeze bite bahita bigature kuri 6. Iyo Manchester United umwaka uzize bayikura 6 yari bumaruke mu cya kabiri. Umva icyo kintu Nepo uzakana nabyiseho. Chelsea yakiri umukinnyi numvisha Samira anenze politiki yo kugurisha umukinnyi w'umwana muri equipe nka Chelsea. Muzajya munahura Chelsea koze ubucuruzi bwiza miliyoni 40 ku mwana w'imyaka 21 ku bushobozi. Chelsea yongeremo umuntu muri groupe wayifashaje kubanzamo cyane umusimbura cyane. Reka mubwire ngewe cyane iki kubanzamo nukuri Garnacho reka nkubwire reka mbitware muri ubu buryo. Samira agarutse ku kintu nge ntari butinde hariko ndacyongeraho ikintu kimwe nko Manchester United na Derande kuko ibariza yenda na Samira. Manchester United iramutse irutandukanye n'umutoza Robin Amorim ikazana umutoza ukina system isanzwe, ntaho Garnacho ari buzatabare cyari buzafasha habona yakina. None so Manchester United umutoza naza asanzwe ari umutoza ukina system isanzwe, Swad afite izabihagije. Ninde ushaka kubakinga Mateus Cunha? Erega ubisigaje umuhinga umwe w'imoso ari we Cunha, Mateus Cunha. Nawe utabyemera neza kahenga kuko kenshi ari gihe ushaka kugira ikibazo cya rutayezamu akajya gukina force 9. Ninde wakina aho ngaho? Ari naho hantu hakomeye cyane wenda nashaka kongera ku byo Samira yaravuze. Dore ikintu gikomeye rero uyu musore Garnacho ni umusore aba bana bagiye baba muri Manchester United na kwita ko ari nto muri rezilita yabazamura aba bana bakumva yuko performance z'imikino 10 sirito nka phase retour ndarika tubitware ngo phase retour kuba wabayemo mwiza watsinze ibitego bizibukwa ayo magarinsha wagize wenda ibitego 5 na assist 5 ugize urari rw'ibitego 10 muri phase retour ukumva yuko uri Garnacho uri Kobe Maino wakuze
ukumva yuko umutoza wenda wundi waza akakwicaza rimwe kuri benshi byabaye ikibazo. Aba bana byatumye badakura etape par etape, hari ama etape barenze, ariko ntawe uhakana ubuhanga bwitwa Garnacho. Garnacho uyu musore afite speed, musore afite pace, uyu musore azi kwataka neza ama espace. Iyo urebye kuri iyo Chelsea twavugaga rero ku gice yakenerwaho nk'umu left winger, ahasanze ne bazanye Jamie Boyeno Gittens ugikura. Navuga ko experience ya Jamie Boyeno Gittens ntiwayinganya ni ya Leandro Garnacho ku rwego rwa Premier League. Apari ya equipe mwavuyemo na challenge ndi yajya ahura nazo, bavuga ko Garnacho ari hejuru ye. Ikindi aba ba yitwa Trek George bajyaga bashyira we n'umukinnyi mutoya ari no ku isoko, niyo mpamvu bashaka kumurekura. Ubu ngubu biranagoye ko nta minota mike yayibona. Nibyo uwitwa Pedro Neto waba yicariye atuje kuri Polyvalence ye, avuga ati nabanza ku ruhande rwo hepfo imbere ya Estevao Willian, wenda ruguru ba Garnacho na Jamie Boyeno Gittens bari kuhasangira, byaba ngombwa ko byabananiye nkajyayo nkakina 11 ngenda arekereje. Ariko umutoza njya mbyibuka kuri match za Enzo Maresca amaze gukina zifatika, yagiye atwereka ko nibyo Pedro Neto yahajya kubera ko atizeye Jamie Boyeno Gittens, kubera ko yamuhaye iminota runaka bikamunanira. Ari nayo mpamvu nujya kubireba neza no Chelsea kunganya na Crystal Palace si gitangaza. Match ya kabiri bayitsinze Feki Maniel, ariko bise bituma byihutisha diri yo kuzana Leandro Garnacho. Kubera iki? Uwitwa umutoza Enzo Maresca arakubwira ngo nshaka umukinnyi w'umu left winger byibuze wampa ibisubizo nk'ibyo Pedro Neto asangira uruhande n'uwitwa Estevao Willian bampa ku ruhande rundi. Bivuga ngo rero uwitwa Garnacho umutoza abanze kumwereka ikimenyetso azana Jamie Boyeno Gittens muri match abanjemo yamuhaye, nko kumubwira ati nawe umwanya waba ufite. Ikibazo cyaba ikihe? Ikibazo cyaba ese uzaprova ko ukwiriye. Reka ngo urugero, uribuka ejo ndabanzamo abataka babiri, Joao Pedro yakinnye, yari inyuma y'umwataka, Korpa Madahari yari kuri bench. Uzi araka nese nkuramo, uzi nk'iyo Liam Delapaza agakora match nziza na Joao Pedro udashidikanwa akora match nziza, nese Pedro yari bizarangiza akinnye. Muri Brighton iruka ko Joao Pedro yari giye yiciraga ruguru, batakishe ba Evan Ferguson akiri muzima na nyama Daniel Pedro yari imbere hose arahakina. Bivuga ngo rero wenda bitana kuvunnye ura equipe iri kwibaka yamaze kujya mu murongo, iyo system yamaze gufata wowe system yawe bisi ubwa uhita ubona umuntu udafitinga ari sohora no kwiriye kuyizamo. Yego none Madueke yatinye competition asaba gusohoka, ariko Reve yaragezeho Chelsea yamuvalidatinga nk'umukinnyi uzabafasha muri no mwaka. Bagitenizi bavuye muri Bundesliga kuhita bafitinga birabagora, kandi uriye no kureba no muri Dortmund yari mu starter no mukinnyi usimbura. Ariko Garnacho maze seze 3 muri Man United, ugiye ahantu bamupraising bamubwira kazi gukina agahura n'aba Enzo Fernandez bakamutravaya mu mutwe. Ni Revimwe na Madueke niba tana muri no hejuru mu kumenyera Premier League. Kai cyo bahuje ni kimwe pesi. Buriya equipe zose zitwa ngo zirakomeye, zose zifite zikoresha bawinga. Ugira umuwinga umeze nka Bukayo Saka, wonera Lamine Yamal, Lamine Yamal ntiyihuta, ahubwo yihutisha umupira. Hanyuma Rafinha arihuta. Ni kubundi ndiko bakina. Na Chelsea rabizi ko Pedro Neto si mwiza mu kwiruka, ahubwo yiruka ahindura centre nziza, ariko bakeneye pesi. Defense ntivuga ngo cyane muri pesi babuze muri none Madueke. Barabizi ko Gittens ayifite, ariko experience ntiyamukunda akahita bikora muri Premier League. So bagomba kuzana umuntu umeze nka Madueke batakaje, wakwakira statut yo kuba yanasimbura agahabwa ya minota nk'iyo Madueke yahabwaga. Kandi Garnacho wari ku rugero rw'ibitego 20 umwaka ushize, ibyo bitego ba Jeremy Doku bagurwa muri Man City ntabyo bari bafite ku myaka ya. Bivuze ngo ni umukinnyi mwiza ariko uri muri systeme mbi. Aho systeme yakunze rero yo yikuramo umukinnyi, ariko aho systeme itakunze abakinnyi bose baba babi. Ikitari icyo rero, ikitari icyo aje mu ikipe ya competition. Ikipe ya Chelsea ifite competition ku rwego rwo hejuru cyane, ariko ku buryo biramusaba gukora cyane. Ku ruhande rw'ikipe ya Manchester United
miliyoni 40 kuri Garinacho nabyita ko gishobora nko kuzaba igihombo nta wamenya mu myaka iri imbere icyo azavamo, ariko nkurikije uko nari maze kumubona gishaka nko kuzaba igihombo kuri Manchester United ko amakipe ashobora kuzajya yibaza cyangwa se abantu bakibaza uburyo yamurekuye ku giciro cya miliyoni 40. Ubundi ndumwe mu bantu batifuzaga intambara izaba hagati y'abafana ba United n'ikipe yabo, kuko uyu musore naramuka agize ibihe byiza muri Chelsea, abantu bambere bo kwicuza n'abafana b'ikipe ya Manchester United, kandi wenda nta ruhare babigizemo kugira ngo uyu musore bamurekure agende. Njyewe nako Garinacho cyo kimwe n'abandi bagenzi be barimo bo Rashford, ni abantu bafatiweho n'ibyemezo by'umutoza. Twarabonaga ko wenda United kimwe mu bintu byayikiza hari nk'ibyo byemezo, ariko icyaje gifatiwe Alejandro Garinacho we gishobora kuba cyumvikanwaho n'abantu bose cyarimwe. Mbona n'umutoza yarihuse cyane guhita mufatira nyine icyemezo nk'uko bigarutseho. Nibaza ko hari hakiri ubundi buryo hari bwo kuganira na uyu musore Garinacho akaba yamureka, kuko buriya Garinacho yashoboraga gufasha United mu myanya ibiri, iburyo n'ibumoso. Ariko hakaba harimo n'ikibazo ngewe mbona gisa naho cyahise cyabikomeje cyane nyuma y'uko uyu mutoza system akina yica abawinga. Mbona ko ari impamvu yavuze ati ngiye abawinga banjye bose nibagende, ko iyi ni style de jeu idakinira abawinga. Reba Rashford, reba Anthony, reba Sancho, reba Garinacho, na batipiko winga. Style de jeu y'umutoza ishobora kuba nayo yarabivuze ati n'undi zarakuguma nanga nzakumaza iki, uri umuwinga tipike kandi ngewe mu byo ngeneye kuno bijyanye nuko wumva ibintu ndabona bitahura. Kuko abawinga bose Manchester United bose bavire muri rimwe uko ari bane: Jadon Sancho, Garinacho, Anthony, Marcus Rashford. Ugerageje kuhagumana uyu mwana Amad Diarra. Ese nyari ikipe ari gufata icyemezo wenda nubwo wenda bitahura n'ibyo umutoza akeneye, kavuga ati kwera ko n'umukinnyi kiri muto wahazaza, niba umutoza atamubona reka twe gufata icyemezo cyo kumugurisha. Oya gusa ku rundi ruhande wenda uyu mutoza nituzi uko azatuza icuma dutoza. Harimo n'ikindi kibazo nyine, ubu urumva nyine bo barastikinga nyine kuri projet y'umutoza, kandi Manchester United none mu bigeze mikene n'amafaranga. Urikenera amafaranga ni ikintu cy'ingenzi. Ikindi cya kabiri uyu nguyu yarimo arabarwa nka net profit, kuko n'umukinnyi wa academy barimo ko bamugurishije menshi bijyanye n'ibibazo Manchester afite, bijyanye n'ibibazo Manchester ifite byo kujyana ku isoko. Nta bundi buryo bwo kujyana ku isoko yari ifite utari bwo kurekura nyine bano bakinnyi bakiri batoya. Rero ntekereza yuko iyo biza kuza gukunda ko Manchester igumana Alejandro Garinacho byari kuba byiza kurushaho pe, kuko nanjye mfite ubwoba ko umwana naramukagiye muri Chelsea, uramutoza wa Chelsea akabasha kumukosora akamujye, kuko Garinacho tarayina munishidikanyaho akamukosora. Garinacho karamuka baye mu kigikomeye nk'ikipe ya Chelsea, Manchester United izara nk'agahinja. Ikibazo ubundi United irimo guhungwa n'ibibazo bibiri. Ibi binega byarabaye kuri icyo cy'amafaranga, ibintu byarabaye muri Chelsea bigeraho umutoza na ekipe batandukana, kubera ko ekipe yafashe umwanzuro wo kugurisha Kono Garaga muri Atletico Madrid, kandi mu bakinnyi byibura 6-7 umutoza witwa Mauricio Pochettino yari amaze gufatisha, abona ko ari abakinnyi agomba kubakira se zikurikiyeho. Kono Garaga na Brasarari yari kwimuha vice captain. So icyo rero cyatumye kubera ko ibyo batabyumvikanyeho, cyatumye Kono Garaga yabaye imbarutso yo kugira ngo batandukane. Ntabwo Mauricio Pochettino yirukamwe, batandukanye mu mahoro ubwumvikane, aravuga ati mugumane ibintu byanyu. Aha rero hari ikibazo cya Garinacho n'umutoza, hiyongeyeho ko ekipe ikeneye amafaranga, icyo ngicyo Fuad yavugaga muri ibi bya PSR. Icya gatatu yuko ikintu Rashford yavuze muri interview, ni ikipe idafite principles. Uyu munsi ntabwo wagenda ngo nuko utumvikanye na Yamari ngo Barcelona kwemerera kwimurekura, ntibishoboka, kubera ko bafite principles zabo bagenderaho nka ekipe uko waba umeze kose. Ntabwo wavuga ngo wirukanye Lamine Yamal kuri umutoza bitakunze nko mwumvikana, utegetswe gukorana nawe mu bishoboka byose. Ariko ahangaha ni ahantu hakubitaho ngaho kuba ku mukinnyi niba tumvikanye n'umutoza. Hari icyo Benjamin Yesi yagarutseho ko nawe agomba kugira amatiriti imbere y'izamu mu mikinire ye. Ni ikintu umwana ukiri mutoya nyine ukina cyana, ariko impano iragaragara. Mu gihe yababonye umutoza ushobora kumuvanamo ibyiza ukumuvanamo ibiba kongeramo ibyiza ku bindi byinshi byiza afite,
yaba umwana mwiza nawe wibaze uruhande rumwe ruriho Estevao urundi ruriho Alejandro Garnacho abakinnyi beza bafite tara kandi ku myaka mike bashobora gusunika bitagiye muri ya kote y'ubucuruzi bashobora gusunika imyaka 11 bari kumwe ari abakinnyi bakinana neza bashobora kuba batanga umusaruro ku rwego rwo hejuru mbona Chelsea ikoze transfer nziza rwose ku rwego rwo hejuru Manchester United itakaje umukino kuko niyo yasubira ku isoko ntiyabona karita ya Garnacho niyo yamubona ntabwo yamura munsi ya 60. Real Madrid uyu mwaka iraza kwisubiza ikuzo. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kureba ni Real Madrid ije mu isura nshya kuko cya mbere ifite umutoza Xabi Alonso yabayemo nk'umukinnyi. Xabi Alonso umutoza ukiri mu rugendo rwe rwo gukora ko nawe ntabwo araba muri ba batoza. Yes, ni revelation cyangwa se ni umutoza utanga icyizere mu batoza bakiri batoya ku mugabane w'Uburayi, ariko ubona ko ukurikije uko yatangiye n'ibyo yakoze mu gihugu cy'Ubudage ahigika ikipe ya Bayern Munich mu buryo abantu batari bazi, mu ikipe yikarangiza umwaka w'imikino, ikipe kuyitsinda byaragoranye. Ni umutoza urimo urubaka izina. Noneho wareba Real Madrid nuyireba mu mikino ya pre-season cyangwa se itegura uno mwaka, wareba bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uko Real Madrid yitwaye, performance ntabwo ari nziza. Wareba mu mikino y'ishuti bakinnye Real Madrid navuga ko atari ikipe nziza. Noneho wareba n'uburyo yatangiye umwaka w'imikino, ni ikipe iri kubona intsinzi ariko rigoga intsinzi ikazibona bigoranye. Uvuga ngo ntabwo ari muri bwa buryo navuga ko buri convaincre cyangwa se uburyo bwemeza ikipe kumwe itsinda. Yemeje ko nejo muri tsinda agakipe ka Real Oviedo, aka gakipe kanasereburaga ko Real Madrid yigeze kugafasha kutamanuka mu cyiciro cya kabiri, babaha inkunga y'amafaranga. Icyo gihe yatumye ino kipe yishyura ibirarane bari barimo ndetse n'imyenda bari barimo, bigatuma ikipe idafatirwa ibihano ngo imanuke. Wabonye ko ibitego byaje by'umwihariko ibitego bibiri byashimangiraga intsinzi byaje muri ya minota navuga ko igenda izamuka igana mu minota ya nyuma, ku buryo Real Madrid ubona uburyo itsinda kuko inatsinda Osasuna igitego kimwe ku busa, nabwo yatsinze ubona ko itarimo irakonvenka. Real Madrid rero uku kuba umutoza ari mushya muri ekipe, akaba ari ikipe asa naho arimo arategura mu yindi sura, ndetse yazanye uburyo bw'imikino butandukanye n'ubwa Carlo Ancelotti yari afite mu mwaka ushize w'imikino. Groupe navuga ko arimo araintroduce abakinnyi bashya, ari kurwana urugamba rwo kuba yakongera kugarura mu buryo bwari busanzwe witwa Rodrigo. Vini nawe urabizi ko inyuma umwaka ushize w'imikino kuva yabura Ballon d'Or mu gihe yajyaga gutangwa, abantu bose bari bazi ko Vini agomba kuza kwihabwa ariko ikaza guhabwa Rodri. Icyo gihe Vinicius umusaruro we yakomeje kuba nkene nyuma y'aho ngaho, ndetse yewe n'umwaka w'imikino nako ntabwo yigeze avuga ngo sezo yararangiye reka nitekerezeho ndebe ko nakongera kugaruka kuba Vini wawundi. So ikintu cyo kuvuga ngo Xabi Alonso ni mushyashya, yazanye uburyo bw'imikinire burimo gukoresha abadefenseri batatu, mu gihe abakinnyi b'ikipe ya Madrid icyo kintu cyo gukoresha cyo gukina muri system ya defenseri batatu, abamedeteri bane, abakinnyi bakina mu mpande cyangwa se abari kuri aba fullback bakina kuri kabiri no kuri gatatu, bakina ibyo bintu bya wing back bazamuka banagaruka. Uburyo bw'imikinire buracyari bushya mu ikipe ya Real Madrid. Icyo kintu cyo kuba ikipe ya Madrid isa naho uburyo bw'imikinire ni bushya, umutoza ni mushya, ikipe arasa naho arimo arashaka kuyivugurura. Afite abakina avuga ko abo ba Brazilian Vini ndetse na Rodrigo agomba ategetswe kugira ngo abagarure. Nubwo yavuze ko muri interview ntabwo ashobora kujya ukuri kose ngo ajye hanze akuvuga. Yavuze ko nta mukinnyi kamara muri Real Madrid ushoboye uzafitinga muri philosophy cyangwa se uzabasha kwinjira mu buryo bw'imikino bwe neza azamukoresha, ariko aba ni abakinnyi ategetse uburyo bwose bushoboka kubatwara. Nuvuga ngo gufasha umukinnyi kugaruka mu buryo bw'imitekerereze buri mental, ndetse yakabasha no kongera kumugarura muri ekipe. Iyo rero iyo transition kugira ngo ikipe ya Madrid ahindura uburyo bw'imikinire yongere kubaka iyo groupe nshya, nicyo kintu kiri kugora ikipe ya Madrid kubona resultat bigoranye. Ibi rero birahita binafekta n'ubundi nino UEFA Champions League ko imikino ya mbere aracyari muri phase, kuko biramusaba
ubona ko ikipe ya Real Madrid nko kugeza mu kwezi kwa 11 uwitwa Xabi Alonso nibwo irangira rizaba ryamaze gufata uko kuntu rero ko kuzageza mu kwezi kwa 11 ikipe ya Real Madrid y'umundi bishobora kwafekta resultats zayo muri UEFA Champions League ariko aba opponent barimo nureba ikipe ya Liverpool niyo kipe navuga ko yo yafatiye itigeze ihinduka. Man City nayo ubona iyo Man City barihuriye Nepokari yabigarutseho mu masezo muri sezo eshatu zishize amakipe yagiye ahura kenshi. Iyi Man City rero nuvuga ngo ubona ko Pep Guardiola nawe Man City no mwaka nayo iri unpredictable nuvuga ngo ntabwo wavuga ngo iyi Man City irahura n'ikipe itikubita iceho nuko yari yahoze mu myaka 2 ishize nuvuga ngo iyi Man City nayo ni ikipe ikinika bijyana na Pep Guardiola nako nawe uno mwaka byamugoye. Iyi Man City uko kuntu Real Madrid kurwana nuko Alonso ahuza ibintu irangira igafata neza Pep Guardiola nako nawe akiri kurwana nuko squad yenshya yongera kwihindura ndetse no gukora irotushe kugira ngo ikipe yongere kugaruka ku murongo. Iyo Man City ni ikipe ishobora kubakira. Liverpool niyo kipe mbona kuri Real Madrid ishobora kuzayibera ikibazo ndetse yewe na Juventus ishobora kuyibera dark horse muri rusange ariko iri tsinda cyangwa se amakipe kuri ikipe ya Real Madrid uretse iyo Liverpool ahandi hose ubona ko na amakipe yakinika. Liverpool niyo mbona ikipe ishobora kuzayigora mu buryo bwa Alonso azarimo agitegura ndetse no kugira ngo ahuze ikipe neza. Amakuru mashya umutoza Jose Mourinho